love in us. We choose to act for better life. Muraho, nitwa Sylvestre Nsengimana, ndi umwanditsi, nkaba umusizi, ndetse nkakora n'ikinamico. Nk'umuhanzi, nizera ko ubuhanzi bugira uruhare rufatika mu gukemura ibibazo bitandukanye byugarije sosiyete yacu. Niyo mpamvu nshaka ko tuganira kuri kimwe mu bibazo mbona byugarije sosiyete turimo. Uyu munsi urubyiruko rwinshi ruri gukoresha ibiyobyabwenge. Njyewe nizera ko urubyiruko kuba rukoresha ibiyobyabwenge hari impamvu zitandukanye, hari ibibazo bitandukanye bituma babijyamo. Bimwe mu bitekerezo nagiye nakira nuko babijyamo nka bumwe mu buryo bwo guhunga ibibazo. Ariko kandi urubyiruko rwivugira ko nyuma y'uko ibiyobyabwenge bishize mu mubiri bya bibazo biza byiyongereye. Ese inyungu ni izihe? Yego, hari ibyo wibajije. Ese iyo umuntu akoresheje ibiyobyabwenge kuri wowe umufasha iki? Aho ntumucira urubanza. Njyewe numva icy'ingenzi ari ukumva impamvu zitandukanye zituma abantu bakoresha ibiyobyabwenge, maze tukashakira hamwe umuti, tukareba icyo gukora gituma sosiyete yacu iba nziza, ndetse n'urubyiruko rukagira umusanzu ufatika wo kubaka igihugu. Niyo mpamvu nshishikariza urubyiruko muri rusange kwitabira inkingi talent competition. Koresha impano yawe maze utange ubutumwa, utange umusanzu mu kubaka igihugu cyawe. Mwana wanjye, reka nsubike nkwifuriza inyota nyinshi, inyota yo kumenya rwose wihatira gusoma. Munsi y'ijuru nta cy'isi gihishwe, byaranditswe byose igitabo niyo soko. Dore haraza iminsi aho utazatungwa n'irage rya so, icyo wamenye ni wo mutungo nyawo uzakurenza iminsi. Uzaganire n'abakuze wige guca akarongo ku ngingo uzasanga ikurengera. Witoze kwiyambaza imbaraga igusumbye, dore ubwenge bw'iyi si ntibugwira. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, umunyabwenge nyawe nubaho ubwana. Umusizi usiza amasoso yombi uwo rugira yasobetse inganzo itari imigenzo. Nsengimana Sylvestre. Wengine wanaweka fire low, tena mbele kwa mbaraga z'urubyiruko, working together ni ntego. We are loving art. We are loving art. Wengine wanaweka fire low, tena mbele kwa mbaraga z'urubyiruko, working together ni ntego. We are